Mu kubona ibyapa rero ndavuga: se ko dore ibyapa ari byinshi, sinabura na kimwe nsomamo. Ntangira icya mbere ngisoma, singisomye, ndasoma mpera ku mutwe, ntangira nsoma Repubulika y'u Rwanda, ndasoma ndasoma, ariko nkumva harimo ubuki. N'undi muntu wari uhagaze aho ngaho ku kibindi akambwira ati: "Wa mugabo, kutarekera gusoma iyo nzoga ni umwikamire, ni iki?" Nanjye ndasoma koko, si ugusoma ndahava. Ndasoma numva inda yuzuye, ariko nkumva mu kanwa ndacyabishaka. Ndavuga ni nta kuntu narekera, wenda iyo nayigiye mbireke. Ndasoma ye, ndasoma mpera mu itangiriro, ndakomeza ndakomeza, sibwo ngeze mu Migani, mbona ahantu handitse ati "Vino n'umukoba", mba ndarekeye. Uwo mugabo twari turi kumwe arambwira ati: "Inzoga zirakubaganisha."